Yemwe bagabo mwihangane mukomere ku Yesu. Yewe bagore mwihangane mukomere ku Yesu. Umugabo nashaka umugore w'umumarayika azareme ijuru. Umugore uzashaka umugabo w'umumarayika azareme ijuru. Rero twese dutuye ikuzimu, abamarayika bera bibera mu ijuru. Ai, mbese marayika yabana n'umuzimu mu ijuru oya. Aya, ai, mbese umuzimu yabana na marayika ikuzimu oya. Aha, niba ushaka marayika nawe ubwo ube marayika. Ubwo niba utari marayika sabana nabo Musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, ataresha ntaramukanya. Buri wese arwana no guhindura isi ijuru kandi we ari ukuzimu. Igiteye agahinda nta n'umwe ushaka kwihindura ngo abe ijuru. Buri wese abone byakosorwa kuri, buri wese arora ngo abe ijuru. Ushaka guhindura isi arahindukira, agaca indi nzira isi igakurikira. Ushaka guhindura isi aba urugero, isi ikamureberaho igahindukira. Ai, ese marayika yabana n'umuzimu mu ijuru oya, oya. Ai, ese umuzimu yabana na marayika ikuzimu oya. Aha, niba ushaka marayika nawe ubwo ube marayika. Ubwo niba utari marayika sabana nabo Musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, ataresha ntaramukanya. Iyo urungira ukurunguruka usanga weruka inyuma y'umuyaga. Iyo uri inyana itsindira noronka, ariko tutsimbana ingoga. Iyo witegereje imitarire y'inzuki wibuza ubuki bw'ubunyacanga. Iyo maze amarido ku madirisha, inzu y'izuba rikumena agahanga. Iyo ushaka kuryama ugasinzira, usingiza isi ugashima ibyo wanga. Ai, ese marayika yabana n'umuzimu mu ijuru oya, oya. Ai, ese umuzimu yabana na marayika ikuzimu oya. Aha, niba ushaka marayika nawe ubwo ube marayika. Ubwo niba utari marayika sabana nabo Musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, ataresha ntaramukanya. Iyo ushaka kuryama ugasinzira, usingiza isi ugashima ibyo wanga. Iyo ushaka kuryama ugasinzira, usingiza isi ugashima ibyo wanga. Iyo ushaka kuryama ugasinzira, usingiza isi ugashima ibyo wanga.